Ndifuza kubaho nka mbere, ndifuza kubaho nka kera, bitandukanye n'uwundi we ubu ngubu. Utaraza mu buzima bwanjye nari ntuje, meze neza, nta kinstressa, nta kimvuna, numvaga nta kimbangamiye. Ariko ubu ngubu aho wajiriye muri njyewe, ibintu byose byabaye ibibazo gusa. Nishima akanya gato duhuye, wagenda nkahangayika. Ndibaza nti: "Ese uyu mukobwa yashaka gukina n'amarangamutima yanjye?" Nkongera nti: "Ese basi nibyo nyine akunda?" Gusa nanone ikimpa icyizere, ubundi gakobwa gakurikira ngo amafaranga, ubutunzi ba deni, njyewe ibyo ntabyo mfite. Ahubwo ndashaka kumenya njyewe ndinde kuri wowe, nshaka ko ngo igisobanuro cyanjye kuri wowe. Urukundo ukomeza kungaragariza kenshi, amarangamutima ukomeza kungaragariza kenshi, ubuntu ukomeza kunyereka kenshi iyo turi kumwe, bituma nitekerezaho cyane, nkibaza nti: "Njyewe ndinde?" Ese nkubaze mukobwa, iyo ndebye ahantu igihe turi kumwe, turi kugendana, ese ntibiguteye igisebo? Kubera yuko uburyo uremetse, ntabwo mbona ko ndi urwego rwawe njyewe. Uburyo uremetse ntabwo mbona ntari urwego rwawe. Ibyo bikantera ubwoba n'agahinda, avuga nti: "Wasanga ashaka kuzambabaza," cyangwa se ari nk'umuntu arimo arakina, akavuga ati: "Nabonye undi." Nyine bimwe abakobwa bamukina game abahungu. Se basi mbwiza ukuri, yaba ari prank? Nyine mvuga ati: "Ndi muri prank," menye ngo ndi muri prank. Ese uru rukundo rwanjye cyangwa ni game? Gusa nyuma y'ibyo ngibyo, n'ubundi niyo dutandukanye nkumva mvuga ngo ndagukunda, nawe ndyamye nkumva ndagukunda. Sinkibasha kwicara ngo ntuze ntari kureba ifoto yawe, ntari kumva ijwi ryawe. Ibaze yuko akanya kanini mara mba ndi kugutekerezaho. Iyo ndi njyenyine, niwe mba ndi gutekerezaho. Ndibaza nti: "Ese basi nawe urankunda? Basi uburyo ni kwiyumva, wowe ubyumva gute?" Mukobwa, uri mwiza pe, uri mwiza nk'imirasire ya mu gitondo. Aharenga hawe sinakubwira, imisatsi yawe sinitindaho kuko ishyashyagirana neza nk'iyaremwe mu mazi. Iyo nseke ngira ngo akanwa kawe gakatatse diyama. Impumuro nziza iyo unyegereye, ibaze yuko akanya gato turi kumwe njye mba nibaza nti: "Ese ndinde?" Mukobwa mwiza, muri aka kanya turi kumwe, reka nkubwire ngo ndagukunda cyane, kandi sinifuza kuguhomba bitewe n'akanya wampaye. I love you so much. Umunsi mwiza nibucya, igitondo cyiza. I love you, my baby.